Umuhanzi Manzi James uzwi nka Humble Jizzo ubarizwa mu itsinda rya Urban Boys yashyize hanze indirimbo Wenyine, avuga ko atatandukanye na Nizzo ahubwo ari uko bategeranye. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe mwe mwese mukomeza kudukurikirana umunsi ku munsi. Murabizi, ibiganiro byacu ni buri munota bitewe n'uko udushya ndetse n'amateka aba akomeza kugenda yandikwa buri segonda, buri munota. Ubu aka kanya tumaze kuvugana, hari abantu bamaze kwandika amateka azahora yibukiranwa cyangwa se azavugwa ibihe bigiye bitandukanye. Uyu munsi wa none rero ngarukanye inkuru nziza cyane. Iyi ni inkuru ishimishije ku bantu bari kwibaza, barabuze ukuri kuri hagati yo kugaruka kwa Urban Boys. Urban Boys ni rimwe mu itsinda twamenye hano iwacu mu Rwanda kuva kera hose, ryagiye ritambuka mu ndirimbo zagiye zikanyuzaho nziza cyane abantu bishimiraga. Yagiye idususurutsa muri Guma Guma Superstar, yagiye idususurutsa mu bitaramo bigiye bitandukanye yagiye ikorera hirya no hino. Ariko nyuma yaho nibwo baje gutandukana, ariko batandukana ubwabo bemera yuko badapfuye amatiku hagati yabo, ahubwo ari uko buri wese akuze ageze igihe cyo kujya gushaka ubuzima hirya no hino ku ruhande. Nitwa Iradukunda Junior Kevin, tugiye kubana rero muri iki kiganiro nk'uko dusanzwe tubana umunsi ku munsi. Ni iki rero kirimo kiravugwa uyu munsi wa none ku byerekeranye na Urban Boys, cyangwa se byaba byatewe n'iki kugira ngo amagambo yongere azamuke mu bafana biturutse kuba Urban Boys yarasenyutse? Uyu munsi wa none rero nicyo kintu tugiye kubanamo kugira ngo buri muntu wese aze kubasha gusobanukirwa ibyimbitse neza ku bijyanye n'itsinda rya Urban Boys. Biri guterwa n'iki rero? Mu minota itari myinshi cyane cyangwa se mu masaha ashize nibwo uwitwa Humble Jizzo ubarizwa muri iri tsinda yasohoraga indirimbo nziza cyane yitwa Ifi, akaba ari indirimbo yagaragayemo wenyine, byateye abantu benshi urujijo ndetse no kwibaza niba koko iri tsinda ryaba rigikorana. Nta muntu utabyibaza bitewe n'uko Humble Jizzo iyi ndirimbo yitwa Ifi isohotse nyuma y'amasaha makeya, dore ko haciyeho amasaha atarenga 4 iyi ndirimbo igiye hanze, ikaba yari imaze kurebwa n'ibihumbi bisaga 13 byose. Abantu benshi bari kwibaza impamvu yasohotse yonyine, bakibaza ati: "Ese ko waba waratandukanye na Safi ariko tukakubona wowe na Kaboss cyangwa se Nizzo muri gukorana indirimbo, none uyu munsi wa none tukaba tubonye ukoze indirimbo woho wenyine, kandi mu minsi yatambutse tukaba twari turi kumva yuko Urban Boys ishobora kuba igiye kongera gusubirana? Ese koko ukuri kuri hagati y'ibyo ngibyo ni ukuhe?" Byateye abantu urujijo kandi ngira ngo abantu muze gukurikira. Ndashimira abanyamakuru bagiye batandukanye ukuntu bakomeza kugenda bashakisha amakuru menshi kugira ngo dukomeze kugenda dukura abantu mu rujijo. Umuhungu wanjye, nzamura kuri volume iyi mikoro izamuke. Humble Jizzo yashyize hanze iyi ndirimbo ye yiswe Ifi, akomoza mu gutandukana na Nizzo, akomoza no mu gutandukana na Nizzo, sorry. Umuhanzi Manzi James uzwi nka Humble Jizzo ubarizwa mu itsinda rya Urban Boys yashyize hanze indirimbo Wenyine, avuga ko atatandukanye na Nizzo ahubwo ari uko bategeranye. Uku niko Humble Jizzo yavuze. Iyi ndirimbo yitwa Ifi akimara kuyisohora yasobanuye byinshi ku bantu bahise bakomeza kwibaza ku bijyanye n'itsinda rya Urban Boys. Yagize ati: "Kuri uyu wa gatanu tariki 6 Werurwe nibwo Humble Jizzo uzwi mu itsinda rya Urban Boys yashyize hanze indirimbo nshyashya yise Ifi. Yafatiwe amashusho mu gihugu cya Kenya aho uyu mugabo asigaye atuye." Yewe, ntabwo byoroshye. Abantu batunguwe no kubona uyu muhanzi yashyize hanze iyi ndirimbo ari we wenyine kandi asanzwe abarizwa mu itsinda rya Urban Boys, aho ahuriyemo n'uwo bita Nizzo Muhammad cyangwa se Kaboss, Nizzo Kaboss twese turamuzi cyane. Abantu rero bakomeje kwibaza kuri ibyo bibazo kandi nawe wabyibazaho. Ese iyi ndirimbo kubera iki yagiye hanze? Ariko ubwe Humble Jizzo yavuze ko byanga bikunda atatandukanye n'uyu muhanzi, bitewe icyabiteye ni uko buri wese ari kure y'undi. Mu magambo meza yuje ikinyabupfura n'ikiganiro yagiranye n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye, Humble Jizzo yamaze impungenge ibibazo niba yaba yaratandukanye n'uwitwa Nizzo. Yagize ati: "Oya, ni ugukomeza ibigwi bya Urban Boys. Ntabwo Urban Boys njyewe cyangwa se Nizzo se cyangwa se uwundi wese, ubu ngubu ni izina natwe rituruta ubunini." Urban Boys si ye wenyine, Urban Boys si iya Nizzo, Urban Boys si iya Safi, ahubwo Urban Boys bo iyo bayifashe nk'ikintu kigari, kandi koko ni izina rigari ribaruta, ntabwo ari izina bagakwiye gukinisha uko biboneye. Nizzo ntabwo twatandukanye, ni ukubera inshingano zitandukanye. Ari mu Rwanda, nanjye ndi hano muri Kenya, rero ntabwo bitworohera kuba twahura tugakora indirimbo turi kumwe. Birumvikana ko kuba nakora njyenyine nk'uko nawe yakoze Fine n'abandi bahanzi bitatuma byerekana ko twaba twaratandukanye. Kandi koko uku niko kuri, ubwe yamaze impungenge abafana bose mu umushira impungenge. Humble Jizzo yavuze ko igihe cyose, igihe icyo ari cyo cyose azongera guhura n'uwitwa Nizzo, nta kabuza bazakora indirimbo z'itsinda, cyane ko zihari, ahubwo bazazirangiriza hamwe, ubundi batangire kuzisohora, twongere twishime mu bihangano byiza twagezwagaho na Urban Boys. Hazashya, ndababwiza ukuri. Yes, Humble Jizzo rero yakomoje ku makuru amaze iminsi avugwa ku itsinda rya Urban Boys batatu, ko ishobora kongera kuba yabaho. Ahangaha nicyo gitumye aka kanya mpita nza, mpita nongera nkakora ikindi kiganiro byihuse, bitewe n'uko abantu mwe mumaze iminsi mwibaza ku byerekeranye n'iri tsinda rya Urban Boys. Rero ukuri ni uko nguko. Humble Jizzo agize ati: "Nk'uko nakubwiye ko twarakuze, Safi ari muri Canada, ndi muri Kenya, Nizzo ari mu Rwanda. Urumva ko bitoroshye guhuza abo bantu bose, gusa nta mutima mubi dufitanye mu bavandimwe, kandi nkeka ko nawe na Safi nta mutima mubi ubwacu dufitanye hagati yacu na Safi." Yewe we, yavuze yuko ko akeka ko nawe ntabwo yavuze yuko bibaye ngombwa ko bakora n'ibindi bihangano byinshi bigiye bitandukanye, biragoye kuba bakongera guhuriza hamwe nk'itsinda. Mureke kubyumva, biragoye kuba bahuriza hamwe nka Safi, bitewe n'uko Safi yagiye akora indirimbo ze hirya no hino, hirya no hino. Muri make, y'icyo bishatse kuvuga ni uko Humble Jizzo ashobora kuba yakorana indirimbo na Nizzo ariko Safi atarimo. Bishatse kuvuga ngo ba batatu ntabwo twababona, ahubwo tuzabona Urban Boys y'abantu babiri, Humble Jizzo ndetse n'uwitwa Nizzo, cyangwa se we ari ku ruhande. Cyane ko Safi asigaye ari izina rikomeye cyane. Safi murabizi ajya kupita hit song zigiye zitandukanye, kandi kabisa uyu Humble Jizzo yasobanuye byimbitse ku byerekeranye indirimbo ye yise Ifi yashyize hanze, avuga ko urukundo rwiza arugereranya n'ifi iri mu nyanja, aho iba imerewe neza, ndetse ko n'abantu bari mu rukundo rushyushye baba bameze nk'amafi ari mu nyanja. Asaba abantu by'umwihariko ko bari mu rukundo ko barushaho kugira urukundo. Iyi ndirimbo yitwa Ifi yayituye abantu bose, yasobanuye ko ari nk'inyanja. Mwa bantu mwe, yes, mba ndi kwibaza igihe umunsi umwe Kevin azikora akajya mu rukundo. My goodness, umuhungu wanjye ukwiye kujya mu rukundo kuko ibi ntabwo ari byo. Yeah. Ni indirimbo rero amashusho yayo yafatiwe mu gihugu cya Kenya, ku mucanga wo mu kirwa cya Mombasa, mu gihe amajwi yayo yafashwe n'uwitwa Heavy Kick uri kubarizwa muri Kenya nawe muri iyi minsi. Murumva rero ni ibintu byiza. Abantu mujye kuri YouTube murebe iyo ndirimbo, ni indirimbo nziza cyane, ni indirimbo ifite amashusho akeye, irimo utubyino dutandukanye. Ntabwo nari nzi ko Humble akibuka kuririmba, ndababwiza ukuri, ariko ni indirimbo nziza cyane. Maje kuyireba, nakomeje nyireba cyane, ndushaho no kugenda nyanariza, ariko naje gusanga ari indirimbo ikoranye ubuhanga, ubwenge ndetse n'ubushishozi, bitewe n'ukuntu ari nziza. Murabizi ko ikintu mbabwira buri gihe nta kindi, ni ugukora like, ukikorera subscribe, ukikorera na comment. Ariko ibaze kuba wateze ikiganiro nk'iki ngiki iminota irenga 5 ukagitega amatwi, warangiza gukora subscribe bikakunanira, kuba wakora like bikakunanira, share bikakunanira. Ndabizi abantu banjye murankunda cyane, ndabizi ko ino channel turashaka kuyigeza ku rundi rwego. Ndabakunda cyane. Kora like, subscribe ndetse na comment, ubundi ujyemo utubwira ati: "Munkorere no kuri iyi nkuru kabisa," ubundi.